Cyamera. Nongera kugucura wasinze tega nibwo abagabo banyu bambi konye umunguranyere. Aho kubera ko nyoko nkubita, niyo mpamvu ujya unyisuzugura sha. Wajya ubifata mu mutwe wawe. Nyine nabifata, ariko nkavuga ati: "Se chéri wanje, nimba nkubwira sazagira ndi kumubesha," ariko byibuze narabyanditse, uvuga ati nafashe umwanya ndabyandika. Ukore neza, ukore neza, bizaguhe. Mu rugo rero bazi ko mfite chéri unkunda, nanjye mukunda. Si ubwo koko urankunda, cyangwa ni uko uba wabyanditse aho ngaho n'umuntu uba wabikubwiye? Ubu ubona nagukunda. Ariko urankunda da, ntabwo. Nicyo kintu kijya kimbabaza n'ukuntu mbikubwira nkanabyandika. Uzi imitoma mba naranditse? Yego. Dore nk'uyu wa mbere uranditse ngo: "Ndagukunda nk'uko ifi ikunda amazi." Ibintu usomye mu ikayi, ubwo nta n'ubwo uzi kubifata mu mutwe. Nyine kubera urukundo rwabaye rwinshi, navuze ati: "Reka mishyire ku kayi, umutima wanjye utazaturika kubera urukundo ngufitiye." Kandi buri ngira ngo ndi kugutera imitoma cyane, gukubesha. Hasi. Umva n'uwundi rero: "Ese mu ijuru nta kibazo batanze ku isi, ko haba hari Yego. marayika?" Muco, uwo ni umutoma. Umva se nyine, kwanza manza ureke urangire. "Ese mu ijuru nta kibazo batanze ku isi, ko wenda haba hari marayika watorokeye mu isi tukaba turi hamwe?" Ariko impamvu utari kubyumva wowe ni uko utazi nk'imitomo mba mfite nje muri njye, urukumva? Uba ufite imeze ite? Ahangaha hari nk'umutomo umwe nanditse ngo, ahubwo uretse n'ibyo bitomo, okay, reka mbivuge ku magambo. Ibyo nibyo ndi gushaka. Ndi kwibaza ngo Ubundi imitemenya. Ndi kumva, ndi kwibaza ngo mu ijuru ntabwo baba bafite ikibazo cy'uko hari umumarayika wabuze akaba yaburiye ku isi, ndi hamwe nawe hano. Yego, uwo ni umutoma. Nyine kuko uri marayika wigendera. Aha. Ariko nyine urukumva, tugiye mu rugo, ariko nitugera mu rugo, sibyo, ubwira abantu bo mu rugo bazi ko dukundana, ntihagire ibintu byinshi. Hari abantu bo mu rugo muziranye? Wapi, ntawe. Nta bintu byinshi. Sawa. Karibu iwacu re. Shasa se nubwo ubwo njyewe imyaka tumaze turi kwinjira, nicyo kibazo bino, nta kibazo. Irahijya nyine barahafunze, niho twanyura. Ahantu hameze uko nawe. Ariko urukundo ntacyo rutagukoreye, icya mbere kuko aba ari urukundo. Usibye ko mukundana nawe, ubundi hariya njyewe ntabwo. Hariya bene waratuma noneho wumva ko uta unkunda gake. Uzi ko abandi bo bajya baca no hejuru Nawe y'inzu nakubwiye ngo nuko mukunda, hariya ntabwo nahanyura. Ariko hariya tuzatuma kiriya giti hashobore habe hanini. Ni karibu iwacu rero mukajya mera. Uyu ni mukuru wanjye, ariko anyubaha kubi. Ni chéri wanjye. Niki? Ni chéri wanjye. Ni chéri wande? Mfanizo ngishika imbere. Ni chéri wande? Ni chéri wanjye, musuhuze. Aje kunsura nyine, arahita agenda mu kanya, ariko Uri chéri wande wowe? Anyubaha kubi, buriya uri kumureba gutya. Musuhuze. Mfanizo ngishika imbere. Papa rero mutari ko musuhuze uyu. Bimeze bite? Ngo muziranye? Nuko utagiye kwahira ukabera uyu mukobwa. Uyu mukobwa muziranye? Umukobwa muziranye? Ndari chéri wanjye. Hano nawe bisobanura. Uri chéri we? Waceceka cyangwa kumenya umutwe. Uyu muhungu ni chéri wawe? Hata ni karibu iwacu. Ni kunumira wacheka. Kaki wachana ariye nawe ndemu. Nunze niba ari chéri wanjye, araje kunsura mu rugo, none njye ntabwo nzabona. Wowe ntabwo uzi kuvuga. Se ukundana n'ikiragi, basi niba munakundana koko? Uzi uri kumutesha umutwe ko twebwe Ndikubaza, afite abasore. Uyu ni chéri wawe? Nyine ni nkaho uri sebukwe Wowe kuko si ni mukuru wanjye. Ndi sobukwe cyangwa njye ndi umuchéri? Uri umuke. Wowe ntabwo uzi kuvuga. Ari njye n'uyu petit frère wanjye. Ari njye nawe, ni nde chéri wawe muri twese? Njye noneho nawe murazi yitwa nde? Mumuzi? Ntabwo yitwa Mfata. Wiga hano. Noneho uri kumva uvumbuye kuba uvuze izina rye. Uri kumva uvumbuye. None ko ari nyumwizane, none utangiye kubyivanga mu kimera ruje wiyenzane Ndi gutyo. kukubaza, ari njye n'uyu ni Nakuvumbuye buri gushaka kugira ngo umunge we, nakuvumbuye. Shika ngiye mubaza. Ari njye nawe, ni nde chéri? Reka nkubwire ikintu cyabayeho. Uyu mukobwa tumaranye amezi angahe? 5. Kunyenza mwamvushi kuri Mumaranye none igihe kuzajya kingana nyenza ine. Uyu. Amezi 2. Amezi 2, njye ndi kukubwira ni 5. Chage iranzu yari ruguru kwibaka y'abashinwa, ntabwo ari nduguru ruguru mfata icyo niki, ntabwo ariho twakundanye turi gukora ikiyede yari ruguru. Wowe ntabwo uzi kuvuga. Hari igihe n'uyikundana nanjye. Reba imitoma yose namwandikiye, ahubwo mera areba hano hano hano. Ari igihe Uri kumukuru wameze gutwaye iki? Ceceka se, bisobanure neza. Ucucyo umukobwa, uzi ko n'izi nkweto yambariye amafaranga bampaye mu kirere? Arakombeje. Uzi ko amafaranga bampaye mu kirere wanjijiwe? Iyi telefone Hano baravuze ngo barayakwibye. ntabwo mfata touch muri make make. Ntabwo bavuze ngo barayakwibye se? Ucucyo telefone ntabwo ko njye wayifashe muri make make. Ntabwo nyankora ikiyeda nyishyura. Ntabwo ukanyizana nkakubwira ngo ndayitwaye. Nkabesha papa ngo bayibye, ngo narayiguze, ngo bayibye. Yitwa kameramani. Ntabwo ari njye wakuguriye phone. Mwibyo mera urukumbeje, ntabwo ari wabigize. Telefone muri make make. Musubize telefone yiwe, mera ntukazaje ukure ku mukunzi w'abandi. Wavuga wowe, ntabwo uzi kuvuga. Uyu muraza. Muraza. Turaziranye. Wamusubiza telefone yewe. Hamagara papa, ibintu biri buke. Pa. Aha harapfa umuntu. Wowe urambwira uko izi nkweto nazamubwiriye ibi. Pa. Kugira impuhwe ubu ngubu uzi. Pa, ngwino hano mumbabara ruguna ari kuntwara. Reka ikiyaga, nta nubwo ruzi no kuvuga. Ubona kugura telefone mbere muri ni make kuri- bisuku nabikura. Ubundi Ari ufite n'abandi bajya banagusukisha. Ari kuntwarira umugore kandi njye ninjye umwizaniye. Uyu mukobwa ni shari wawe. Kandi njye umwizaniye. Pa, ndeba. Muri kubyuka muri kugwa. Ntabwo ziriya ntizigeze zisanga. Suzi uri kuzajya ubyima unizaniye shari. Pa, ngwino ari kuzajya avuga ngo ni ibintu ni shari wanjye ngiye. Izo nkweto nugera iwanyu uzizane nzibone hano. Mwihangane mu kanya mu Cyangwa uhereze mu mojo. Urugoma, pa, njye nizaniye shari wanjye, none baranatangiye kuvuga ngo ni uwe. Uyu mukobwa ni sheri wanjye, namuguriye na telefone. Umuhe mukobwa muri kumwe? Ni uyu. Oh, bite shiri? My love, my honey. Ni sheri wawe? Papa nawe ubwo atangiye kudukinisha. Papa nawe yakinaga komedi kera. Baka ngo umugore ni uw'umuryango da, ku sheri wanjye aba ari uwawe. Noneho uyu ni sheri wawe nawe? Kandi nijye wamuzanye. Ni uwanjye, nuko ndi kugira ngo mubabwire. Jambo nta rusoni. Rata my honey, waje utambwiye se? Nukuri iki gitondo nimba mukantungura. Narakubwiye ngo nzokupresenta abahungu baje mu minsi iri imbere koko. Ntibibaye ibigogi Rero, bitatu. hano rero uyu niwe usigaye, niwe uri kunsazuraho nyoko yageneye. Nahise nja kureba kano niko kari kunsazuraho nako. Karagusazura nanjye kakansorekesha. Oya, karamusazura. Kandi ninjye muto yari njye bucura, ninjye dukundana, ninjye Ubwo umwizaniye. karagucurika wowe byarangiye. Wiki. Ahubwo njyewe ikibazo. Njye umuzanye aje kunsura mu kanya arahita agenda, njye kuragira ihene mu kanya. Simuraziranye wowe? Ndaba n'imitoma namwandikiye, ndi kukubesha se? Ibibazo si imitoma Dore yose. njyewe na iyi telefone iryo wayimuguriye muri amafaranga nagumye nkorera mu kirere. Ari Wowe murakundana se? Nanjye. Wowe cyane. Wowe uzi ko yitwa nde? Yitwa Fani. Uyu rero yitwa Alice, ntabwo ari uwanjye. Eh, ni Fani. Ni Fani yari nakubeshe. Gute wabeshe papa noneho? We yitwa nde? Uwanyu. Njyewe ni Fani, njyewe turahuje. Uwanyu rero niba ari Fani, njyewe namubaza. Nyine genda urebe Alice kandi yitwa Fani. Ntabwo uzi kuvuga ngo Ara situzanye niko mwakura Fani. umuntu agakura ibi bisuko akuramo. Umva buretse. Ubu ni kwa mugizi wawe Ari waramukorera. wowe mukuru kuri uyu kuri kumugore. None se nyine reka ngashaka mbere. Reka ngatwara umugore wawe. Urashaka disi ko uyu ari Alice wanjye. Reka rero nsure ibintu tuzabijamo nyuma, njye yaraje mwari kukugira ute? Nturi kunsazura. Urakotobesha nawe. Mfa kuba njyewe, mfa kuba njyewe. Mureke mbabwire. Noneho Izo hamagara suppress Fani wumve ko yitaba. Fani. Kuyenzi kwita. Nyine se urumva ari we. Alice, ngaruka. Mwana baba ze Alice. kujyanira umugore. Uyu ni Alice, ntabwo ari we. Wenda ushobora gusanga. Hari ibidasangirwa na papa. None reka nkubaze, njye kubwizaniye aje kunsura, ibyo byanyu byo kuvuga ngo. Njye niyo waba uri papa, niyo waba uri murumuna wanjye, ku mugore wanjye nahako. Izo suppress Okay, uravuga. mureka duhitire mbese. Navuga ngo nindishire ku Hitamo umwe uko turi. Twase, ariko si so aragwanira, muri kurwana ni. Uri kurwanira n'umwana w'umugore. Tuzabyara umwana Umuryango umwe wawe wa papa undi azari uwo Ntabwo mwana. ari uwanyu se turi kumwe. Papa ni ukubyara, papa ni ukubyara umutwe nkabyara igihimba ukabyara amaguru. Kagahene kagashashi kenda karenze. Nta by'amahene, hari umugore njyewe. Agahene kagashashi karenze ntabwo Njye nizaniye umukobwa none utangiye kuvuga ngo ni Njye uwawe. namugura ibyanjye byose none mutangiye kumwita uwanyu. Gusa Mayiro, umutera Mayiro, nanjye nkamutera karibu. indi tugasanga zibaye indi ebyiri zikabyiganira icyarimwe. Oya, uri uyu musaza. Reka ibyo byo kuzamuka ijambo. Wavugiye kuko na papa. Kihora nimba kajanye nawe. Izo suppress njyewe. Uve uze. Nanjye navamo ndajamo. Ntabwo yabonye navamo, nanjye ndahita njamo mbere. Navamo nagiye mu bucana. Mbere wareka Nguna n'umubwira, nguna n'umubwira. Ariko uzabambwiye nico cyiza. Ukajya kurwana na papa umugore. Ubu ujya wahita mutwara mbere wareka nkajya gukora. Mwiriwe. Gandura we papa. Eh? Usubagana na papa umugore. Iki? Muze. Komera buretse buretse buretse. Muze kugukurura umugore wanje gutya. Uyu hari ibidasanga iguyu ntabwo ari sini. Eh? Nta soni. Nta rusoni umuntu aje gutera akabariro uzukurura gusa. Wasubiramo. Muze. Sakimana ubwo ibona ngo uhita nkurangiza. Ngukubite umutwe. Ngukubite umutwe wowe. Ntabwo tungana wagasaza. Kuma ushaka iki? Mbona uzi uri kungwa. None. Tugukurura ukurura Kubaza ikibazo. Uyu ntabwo ari siniya wanjye. Ariko bawitonze. Uretse se. Baramubyaye se. None se Baramubyaye. kandi uyu nawe ni sheri wawe nawe. None uyu ni umwana wanjye. Ahubwo uri wagiye hehe? Unikira? Ariko se. Ah, komera data. Ibaze kunenga. Rero nakumvishe data. Ubu ndashaka guhaye. Amakize. Ariko ko umuntu ushaka kundisha imbaraga ikeneye. Ayo hano. Buretse Ndashaka kukubaza ikibazo. muze avutana. Umusaza nk'uyu nguyu. Kuzi Mugatene. Ariko itonde sha. Itonde. Ubona imbaraga wo. Ubona imbaraga. Ubona imbaraga wo. N'imitundo gato banze. Tonde banze nkubwire. Uyu ni sini. Ntabwo ari isini. Ni Margarita wawe se? Ni Margarita wawe? Titungana tuzi. Wowe ndakwiyikira. Uyu muziranye. Uyu munsi wenda kwiyikira. Izina ry'Imana. Ngwino ratushiri. Ndasubira mu byo wari urimo. Subira mu byo wari urimo. Akuse muzi ufite icyo Oya subira mu byo wari urimo. Hari igihe wenda munyinisha mukajya ngo ngirakinisha ko. Subira mu byo wari urimo gira vuba. Vayo hano. Vayo hano. Subira mu byo wari urimo. Cyangwa ngusandaza ubwonko. Vayo hano. Ndavuga ngo vayo hano. Urashaka kunyinisha? Kuyuhapa hano. Rimwe. Saza we wagize amagambo. Yego bikira Mariya. Ariko muze nta uragabanya amagambo cyane. Ngareka tuganire nk'abantu b'abagabo. Nyine kare ko saro. Iyo uza mu rugo ukamiza umwana. Ziki Ko nanjye ndi nyakwigendera. ziki nyine tu. Ntabwo amafaranga Ufite nakabona. umujinya wanyweye kukakura. Ni ukuvuga ngo wasanga utasobanukiwe. Yego. Uriya ni umukobwa wanjye. Nta nubwo bigeze uza mu rugo koko. Umuntu w'umusaza nkawe. Ariko reba ukuntu ungana, eh? Ugatinyuka. Uvuze ngo nde? Ngo ni umukobwa? Uriya ni umukobwa wanjye. Eh? Koko. Ariko reba ukuntu ungana. Reba ukuntu ungana sha. Ni umusaza. Yitwa nde? Imbaza menshi. Ubu ngiye guhita ngiye kujana muri ribu. Ngiye kujana muri ribu. Urumva kano kana niko kari kari ku. Ese muze we ntiwagira Izina akagusaza. ry'Imana reka Nanjye navamo ndajamo.